Ese guys, ibaze uburyo wakoramo thumbnail cyangwa cover ya video yawe bikakunanira, kuko uri kubibona muri iyi video. Ahangaha uri kubona yuko bagize ute, bafite thumbnail nziza zerekana video zabo neza. Rero nawe muri niba ugeze kuri iyi video, ntiza iminota 2 yawe kugira ngo umenye uburyo wakoramo thumbnail yawe nziza kandi igendanye na video yawe. Rero tudatinze mu bintu byinshi, ikintu cyo bikorera, uri buze muri Chat GPT yawe, kuko uri kubibona ahangaha nandi kuganiriza Chat GPT video yanjye. Ikintu cyo kuvuga, ikintu cyo ndi gukora, ndahita njya ino prompt copy. Ndangiza kuyikorera copy, ndi busohokemo. Ndangiza gusohokamo, ndi buze muri Gemini. Niba nta niyo ufite, uri buyikurure muri Play Store yawe. Urangiza, ikintu cy'uri bukore, urahita uza ukanda hano handitse ngo "Ask Gemini", urangiza ugumisheho. Urangiza kugumishaho, ikintu cy'uri bukore, urahita ukora paste. Urangiza gukora paste, ikintu cy'uri bukore, urahita ukanda kwa kambi kari hano, urangiza woherereza. Urangiza koherereza, urategereza amasegonda 5, ntago yari burenge amasegonda 5, bagube baguhereje thumbnail nziza igezweho kandi igendanye na video iyo twari turi kugira utewe nandi kuganiraho na Chat GPT. Rero guys, reba iyi thumbnail, umbwire uburyo uri kuyibona. Kandi niba wifuza ibintu byinshi, kumenya ibintu byinshi bijyananye na telefone ndetse na application, tubwire icyo twaza gukoreraho ubutaha muri iyi video. Kandi ntuzibagire gukanda subscribe, like na share. Kandi iyi video niba yagufashije cyane, uyisangize bagenzi bawe kugira ngo bagende bamenya ibishya tugenda tuvumbura kuri channel yacu. Mugire umunsi mwiza.